Kandi nayo uzaguma hano uzayihabyarira. Ufashe wigendere, utazahasiga n'ubuzima. Kikwemera se kuyikuramo? Nyine arabikwemereye, ariko yashinze ukuntu yumva ntabwo se ngo kikiri bubyemere. Ahubwo njye nzayimukuriramo, noneho nzamufomboza, Aho wari uzi ko wamushyira nzamukubitaho umuko mu cyangwa mazi icyuma. atabizi. Reka, nta soni. Erega wamushyira no mu mazi akawunywa atabizi. Kari na fier cyane rwose. Ah. Nicyo kintu gituma mukunda. Kari ubundi uwabikagabura no mu biryo kabimenya, none hasigaye arya nk'uwicara. None se azi ibyo ari byo? Nyagasani. Hey, niba ariko ntari natwita ngo mbimenye, ni kuri abantu batwita bamera, ararya. None se atarya aba yavunitse? Azi aho biva? Nibyo twasigaje gushya ku meza, Mana we. Ariko ejo aze rwigarurire. Ibyo yambwa rukamba yajyaga irya. Igomba kuvamo ibanga rya babiri. Gahunda ni ukuva uriya byarira mu rugo rwanjye, iravamo. Ni ibi byanjye nyine, amakuru ni aya ngaya kabisa. None wabigenza ute rero? Reka mubwire chéri wanjye. Urabona ko ibintu byo gukuramo inda ntabwo byoroshye, birimo risque ndende yatujyana no muri gereza, kandi urabona ko umwana nawe ntabwo ashaka kuyikuramo. Ahubwo reka nkwereke, hari agasore kari aho ngaho, ni agakene, umuntu yakinjira tukavuga ko ariko kayimuteye, cyane ko n'umugabo wawe abizi ko uriya mwana atwite, tukavuga ko ariko kayimuteye, ahubwo arimo amwihakana kuko ari umukene, abona nta kintu yamufasha. Ihangane chéri, ahubwo umwana ni ukumuhamagara twebwe tukabimubwira, kandi ntabwo yabyanga. Si amafaranga se? Reka ne gukoreshwa wa mugani n'umujinya. Ako gatekerezo umbwiye niko. Umujinya Umuhungu se nawe wamubona ryari? Wamubona Umujinya si ryari? mwiza. Nyine umuhungu wamubona ryari? Oh, iki si telefone se? Erega inda y'uriya muduri iri gukura. Si telefone se? Ni ukumuhamagara. None se uwo muhungu yaboneka ryari? Reka nze nkwereke, ngiye guhamagara mushiki w'inshuti yanjye aze hano tubiganireho. We noneho igitekerezo azaba azakiganiraho nk'abavandimwe, kandi ntabwo yabyanga. Erega amafaranga si amafaranga se? Hari ubwo ari ubuntu. Ahubwo mbwira. Fanuriye inshuti nziza, ni ukuri. Tumuhamagare. Nkunda ukuntu mba hafi. Muhamagara, mfasha, uri gutinda. Si mu kanya se? Mu minota ingahe se? Hano hirya si akamoto se? Hano hirya mu Gashyokero ni vuba vuba, arahita aza sha, byihorere. Umva, n'aba adafite n'amatike rwose, iki amahoro n'abana kugira ngo habuze amafaranga. Niyo yaba kabu baza ariyo yatebuka. Ako. Muhamagare sha. Reka nze muhamagare, si nk'ako kanya se ugira ngo biratinda? Erega no kugira ngo ibintu tubiganireho rwa rugabo rutaraza. Oui chéri, umva se nkubwire sha, nyine nari ndaho. Umva nkubwire, wansanze kwa Mishu, kwa wa mudamu w'inshuti yanjye, ukaza ni deal nshaka ko tuvugana, unsangayo utebuka wihuse nkubwire. Niba ari n'akamoto nta kibazo, umuntu yakwishyura. Tebuka, nta kibazo. Wowe nuhagera urambwira, nta kibazo chéri. Sawa, araje. Cyamutekereza kuvuga ibintu gusubiye yarakwivuganye, wari warize, wari warize. Yewe, ambwira, ariko wowe ujye tuza, ejo mu minsi mike uraba uhindutse mawe. Ako kaboka. Mbaza rwose. Ubu ibyo bintu byashoboka? Byashoboka. Ubu uriya mabuja. Mabuja, uzi se icyiza? Mabuja ntabyara, nicyo cyiza, ariko wowe. Kubyara. Kandi rero kamubwira. Ubu twitiye boss agahungu. Cya gihe ninjye bari bagiye kwirukana. None ariho uzakurikira. Nk'ubwo atungutse kumva uri kuvuga ngo ntabwo abyara. Reka mba natunze aha. Ubundi oza ibi byombo nanjye nkomeze akazi kanjye. Wihise. Umva mukobwa, mva mu maso. Mva mu maso, gira vuba utanera n'ikirungura n'iseseme. Garasa nawe ubwo buguru hano. Mwashakaga. Yashakaga. Umva muhungu. Uri kunyumva kugutura ayo matwi yawe. Uri kumva? Yagiyemo none. Umugabo wanjye azigera amenya ko uriya mukobwa atwite. Washatse undi mugabo? Ego boss. Ibyo navuze wabyumvishije sibyo? Cyane. Nizere ko bitagiye mu gutwi ngo bihingukire mu kundi. Munda. Nizere ko wabimize. Aza aryo warumbwiye ngo nza mabosi naza ko uri gukina. Komeza uzana utwo tugambo twawe. Wowe nzanakurukana nanakwishyuye. Nimbe nuriya naye namwishyuye. Ariko nzarimira ndibike nkuko yamaze aba bagiye bakayamena. Nanjye ni kwibanga ryawe ngiye kugenda ndirira uko. Fama amaso ubugambo bwawe. Umva icyo cy'ugomba ukimenya. Iri banga ribi riri hagati yanjye nawe nuriya mukobwa. Nese ko nuriya mukobwa nabwira boss ubwo nabwo bizaba ari ngewe se. Ntago azabimubwira. Ubwo noneho nahita mwotsa umuntu. Mabura urakomeje se? Kuri hano wenyine. None se meze neza ariko? Meze neza. Ese ko muri iyi minsi utishimye? Meze neza rwose. Urabona ko muri kunyishyura neza se. Zanira amazi. Ahese yayanimye amazi ubundi uba muzima. Ubundi mbere yuko twita wabanje gusara. Nta soni. Bose yaragutumye amazi se ni wowe ugomba guhereza boss amazi. Kaba kitoratozwa imbere ye kugira ngo akarebe. Se ubundi urabona yakureba n'ibyo bikanzu wagira ngo bidafuze. Ubundi wabuze isabune. Imbere rega y'umugabo wawe. Shuri. Ejo ko nabisigaye mu mabuja hariya none wari ukujejwe ibiki? Ase mutete ewe foto kambwira ngo ndajejwa. Uzi intambara nasigaye ndwana hari yose. Wowe se? Ngewe nyine. Nimba utari ukujejwe ngo mbwire umwami kuvuga. None ariko reka mbanze mubaze unsubize. Ase koko iriya ni ya boss. Ako rwose. Ubu aka kanya nubwo ngewe urabona ndi umutubuzi koko natubura umuntu ngo ndamutwite. Niyo urabizi naje i Kigali nta muntu twari twahura na hariya mu cyaro. Hari uwabonaga hari umuhungu ducudikanye na koko. Nyine nkuzanye muri iki gipangu uhise ukira. Reba ino nzu ubu ibaye iyawe. Ibaye yanjye se ni iyawe kuri kuyingabira nk'aho ari iyawe. Oya boss buriya azabimenya ko utwite ayiguhe mabuja Umva ko itagenda. atarabimenya nayibona ne bataramenya ko nanatwite. Ahubwo harimo ikibazo gikomeye. Ubaze ko mabuja yansigaranye hariya. Anyihaniza. Aho yanize iki? Ko nzaramuka numvishe ubwiye boss wawe kuriya mukobwa iranda ufite yariye. Ngo nzakwirukana nta n'itike we reba kare bari baguhembye. Ariko ufite mabuja ugira umutima mubi, agira umutima mubi kamikubita. Ntushaka ujye kubimubwira. Dore ko ari ingumba pe afite umutima mubi. Ntumubwira. Tete nyine jya komeza unyiture gutyo. Ntabwo rega mba ndi kukwitura. Ese ubona njyewe ibintu byose mbibonye nabirya njyenyine? Wabirya nande? Nawe. Rega nabanzanye i Kigali. Umutete uzaba? Nzawo ahubwo se tuzabirya ute byose ataramenya ko ni. Kamwereke, wowe uri umuntu mukuru, ese se uzabyara? Ese nimara kubyara nawe akanyirukana akavuga ko ntabimubwiye mbere ni Oya, buriya hari igihe ushobora kubyara umwana ufite uruhara nk'urwe. Wenda nawe urarengera. Oya, wenda ntabwo umwana avuka afite uruhara, ashobora kuvuka asa nyine nka databuja. Urumva? Ariko nanjye urugo rubaye rwanjye, ibintu nabakorera nawe uri mu nako. Bose mwiriwe. Teka bo. Umuntu yakozwe. Oya reka, reka mba nkukumbuye, buriya unemba neza. Ariko bose, buriya nuko utabizi, hano muri uru rugo rwawe nubwo urubamwo, buriya ntabwo urubamwo. Kujya guteze kandi ntabwo. Ntabwo uhaba. Byagenze guteze? Hari amakuru buriya baguhisha. Amakuru ajyanye n'urugo rwa noze? Nimba nzajya nyagufatira kuri memory card, ubundi nkaza nkayaguhereza, ukagenda ukayareba. Ntabwo uhaba buriya nubwo utaha muri uru rugo. Nyine ni amakuru ajyanye n'ubuzima bwa hano mu rugo cyangwa ni amakuru y'abaturanyi? Ati cyane wabimenya buriya, wagira ngo nari ngiye kubivuga nawe wahise wabimenya. Nawe ufite ubugambo, urundi ubwo bugambo bakugiriye mu kanwa byagenze gute? Ntabwo bangiriye mu kanwa, ahubwo nagira ububwire, wari uzi ko Mutetera atwite? Iki? We. Mutete. Mbese Wewe to. Ariko se nini ukajya uza wivanga mu Nyere nahaguruka. Ukajya uza Agende, haguruka ugende. Pfu, va hano niganire n'umugabo wanjye. Kabo. Ako se Kabo uramubaza iki? Nimba Nyine yakarita Kabo ndaza uramushaka kuyigura nta iki? kibazo. Yego. Ndaza kuba gushyira kuri telefone we. Genda. Sawa. Genda, genda hariya ujye kureba ibyo hanze. Gusa uzajya wigira inturumbutsi. Chéri, bite? Wigire ntaramye imbere y'abakozi neza neza. Baby, bite? Ukanga ukangata. Ntabwo nsuhuza. Nta n'isoni. Ese ntabwo uri bunsuhuze? Ese chéri, ese wabaye ute muri ino minsi koko? Abikeka. Iki se? Buriya ngiye kubera ko nabanye n'ibihuru byinshi, mbona igihunyira kitaraguruka. Gusa ibyo bishatse kuvuga iki nyine? Ibyo bishatse kuvuga Tukabana mu rugo, uzi yariya amabanga yose ukayampisha. Ayaheze? Gusa uri umugore nyabari. Reka kariya karasaze. Ubwo urabyemeye rero ngo Mutetera aratwite? Biravuze sabivuze se nyine? Arakubeshya. Ahubwo mbwira. Po kariya ni Yatwise akagoryi ryari? karasaze. Yatwise ryari? Ndamuteye. Mbese ubona kariya gahungu Uri muri kuzuye Rwanda. kari uko tukarera tukakihorera. We Kaboyi, twabanye naragushaka, ndamuzi. Kuzuye. Ndamuzi, muzi bihagije. Ntabwo ajya avuga amakuru adahari, nubwo yavuga mu gihe kitari cya nyacyo, ariko ntabwo avuga ibintu bidahari. Okay, ninjye uvuga ibintu bitari ibya nyabyo, ninjye uvuga amakuru nyine atari yo. Siko mvuze, ariko nawe ushobora guhakana ukuri kandi ukubona. Ntabwo aricyo nshatse kuvuga, ariko mbwira nimba umwana aza mu rugo mukirirwana agatwita, umukozi mugenzi we akabimenya, wowe ukabimenya.